muracyari kumwe na Odette Uwingabire, mbibutse gukomeza gukanda subscribe kugira ngo mujye mubasha gukurikirana inkuru zacu za buri munsi. Igitondo kimwe nubwo Chance yabyukaga yari kwa nyirabuja ndetse we yarakuraga cyane, ni ko yabyonye mabuja babyutse ati ufata n'imyenda yemeze. Yari imyenda myinshi cyane, umugabo arasohoka amubwira ati ariko Chance kuki ubundi uyu mugore wanjye akuvunisha? Chance ati adona gusa nyine ni akazi mba ngomba kugakora, none se atamvunishije yaba mpembere iki? Bose ati no we akakuvunisha bigezanga ngiye mba mbona mfite n'ikindi kintu mupfa. Chance ati bose wenda sinzi niba kukwita Felix biri buze kukubangamira, but uyu ni mabuja wanjye, have to respect her. Ibindi simbizi. Felix ati really urabyemeye ko ari mabuja wawe? Chance ati yes, she's my boss, ni mabuja wanjye, ngomba kumwubaha. Icyo and everything akeneye mba ngomba kukimuha kugira ngo ubuzima buze kugenda neza. Felix ati maybe niko ubitekereza ariko mba mbona ari kukuvuna. Chance ati yamvuna atamvuna mba ngomba kubikora kuko it is my responsibilities, mba ngomba kubikora pe, ndetse nkabikora cyane, nkabikora n'umutima wanjye wose, nkabikora ntekereza ko ari byo bintu bigomba kugaburira abana nzabyara, umugabo tuzabana n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo. Felix ati ibyo ndabyumva ariko ntabwo yakabaye intandaro yo kukuvunisha. Anyway, niba nyine we nta kibazo ubibonamo, gusa njye numvaga yagabanya kugukoresha bingana buryo. Chance ati nta kibazo, ahubwo se mabusha nta kandi kazi ufite ngo nkakore? Felix yatunguwe n'uyu mukobwa ukuntu yari ameze, bamuvunisha ariko akaza agakomeza kagakora, ntiyigeraga abereka ko yananiwe. Anyway, yari umukobwa uri so smart ku rwego utatekereza. Yahoraga avuga ati byange bikunda icyanzanye hano mu mujyi ni ugushaka amafaranga, izindi excuses za buri munsi cyangwa ibindi bibazo nashoboye gusobanukirwa. I will not give it time, ngomba kuzakora buri kimwe cyose kandi nkagikora neza. Okay, Felix ati oya biguhereza indi myenda kubera ko si ngombwa. Undi nawe ati oya kuyima ahubwo byari byo byiza. Felix ati oya bari kukuvunisha. Chance ati no ntabwo bari kumvunisha, aka niko kazi naje nsabye ukibuke. Ubyibuke rero ko umuntu yamereza imyenda ndumva nta birenze birimo, kimwe se suka imyenda ba ndibuyikorera icyo yayimpereye. Felix ati okay, ndumva bishegeye rero nta kibazo, iyo myenda yifate uguze kuyimesa deni nyuma uraza kunsanga ku kazi nkubwire. Chance ati nta kibazo. Alice nawe yavuye aho ngaho mu rugo ahita agenda muri hoteli, yari afite umugabo wari bafitanye gahunda. Akigerayo niko guhita abwira umugabo ati sheri wihangane uyu munsi ntabwo ndi butahe, rero mfite umugabo nako mfite gahunda twagiyemo. Anyway, hari gahunda z'akazi nagiyemo. Felix ati akizo gahunda z'akazi usigaye ugira buri munsi. Anyway, ndagira ngo nkubaze izo gahunda ubundi ziba ziri muri gahunda zanjye nawe gute? Everyday hari gahunda z'akazi, buri munsi hari gahunda z'akazi, izo gahunda z'akazi zihagaze gute? One really to know. Umugore we ati nifakeya ikingezi suko nkubwije ukuri ntabwo ndi butaye mu rugo uyu munsi. Alice yarajyanywe ibiyoga mu gitondo abura uko ataha kuko yahishaga umugabo we ko nyine aba afite ibindi bigabo byo ku ruhande bimuhereza amafaranga. Chance nawe ati none se bose mabuja ntabwo ari buze nze gutegura ibiryo bikeya? Felix ati Chance don't try, just uriya mugore sinzi ikibazo afite. Chance ati bose riga mabuja ni umuntu mukuru, so rero tuva nta mpamvu yo kwirirwa umuhangayikira. Anyway, she's good girl, umukobwa mwiza, wibuke neza ko mwashakanye, imyaka yawe na niye it's totally different. After 24 ufite imyaka 50, urumva umukubye kabiri ndetse hayongeyeho n'undi mwaka umwe. Felix ati icyo ngicyo ntabwo cyakabaye ikintu gituma nsuzugura kuba mukubye kabiri, ndetse n'abantu bake babana n'abantu babarusha imyaka.
Chance ati ibyo byo ndabizi binabaho ariko kuri mabuja wanjye nyine mba mbona ntazi. Felix ati ntegurira ibyanjye gusa ibya mabuja wawe ubyihorere ubwo ntago ari buze nyine byarangiye. Chance ati nta kibazo ariko nisaza uko mpemba zari zegereje amatariki n'aya ngaya. Impamvu nakubazaga gutyo ntabwo nari mbabajwe nuko atari buze ahubwo mbabajwe nuko atari bumpembe. Felix ati harya twari tukurimo amafaranga? Chance ati ego. Felix nubwo guhita amubaza ati none se Chance harya iwanyu nahagana? Chance ati urumva ushaka kumenya iwacu? Felix ati ego ndashaka kuhamenya. Chance ati nta wacu ngira. From my side nakuriye mu kigo cy'imfubyi. Iyo umuntu agize imyaka 18 irashoje sekondari bamuhereza uburenganzira bwo kujya hanze akajya guhiga ubuzima bwe. Ubu ngubu abantu nzi nita uko tuvukana ni abantu b'abashuti banjye twahuriye muri Alofrena. So I'm so sorry ntago nkiri iwacu njyewe nyine mbayeho gutya kubera aka kazi. Then numvaga ninsoza sekondari nzabona akazi keza gusa bwose nyine ntago byakunze. I don't know. Felix ati okay chapo wenda ndagukomerekeje gusa it was not my plan. Chance ati oya boss nta kibazo kunkomereza se shaho tuba twarakomeretse kera. Ati iyo mbona umugore wawe yikira gutya anyway n'ukuntu hanze ngaho abagabo bafite gahunda nkawe wabuze mba nibaza niba mu mutwe watekereza cyangwa afite ikindi kibazo cy'ubwonko. Felix ati ujye mureka uriya ni kameze niko yambereye nani mpamvu kwirirwa tumutindaho cyane gusa se ahubwo wowe wari umeze neza? Chance ati yes I'm good meze neza. Wowe wari umeze ute? Felix ati nanjye meze neza. Chance ati okay that is great ubwo umeze neza it's okay nanjye meze neza ndashima Allah I thank God because I'm still alive. Mbese buri kimwe cyose kiri kugenda neza mu buzima bwanjye sibyo ikibazo cy'amafaranga nyine murimo muranga kumemba kandi mubibona neza ko nyakeneye. Felix ati amafaranga kuba yakeneye urayakeneye nanjye ndabizi ariko n'amafaranga afite nona wakengana se nkazaguhemba ejo? Ati harya nyoko ubasha guhemba amafaranga angahe? Chance ati ampemba 20,000 ntago ari menshi cyane bitewe n'amafaranga ufite. Wowe se ufite akazi kenshi ukora mu mabuye y'agaciro anyway ntago ari menshi wayabona. Undi nawe ati okay nta kibazo ndaza kuyagushakira ejo ejo nzayaguha. Chance ati boss uraza kuwukoze cyane kuko njye sinjya nkunda umuntu nyambura mba nakoresheje imbaraga zanjye zose that's why ubona akazi kose mu mayi nkakora simba nshaka kubatenguha rero anyway ndakugize namwe ntimuzigere mu ntengura. Umugabo ati it's okay nta kibazo ntabwo tuzigera tubikora rwose mukobwa mwiza ikindi nanone you are good girl ntabwo twagutenguha bigezeho ngaho anyway ibyo rwose ubyibagirwe pe. Chance ati bose ngaho reka njye kuryama. Umugabo yagiye kuryama ni kuguhamagara umugore we Alice ati Alice sweetheart uri he? Alice ati akuri nakubwiye ko nagiye mu butumwa bw'akazi ubundi we uza bizagenda gute kumva mbona buri gihe always uri gushaka kumurikira na what went long? Umugabo ati akujyoboka neza kuri umugore wanjye. Arusa ati kuko ndi umugore wawe sibyo nabihakanye ndabyemera pe ndi umugore wawe ariko I have to get my light uramfuhira cyane ugakabya. Undi nawe ati okay well ndumva nkubangamiye gusa ahantu uri hose have a nice moment nagiye ngo numva uko waryamye umeze numva uko waryamye umeze niba umeze neza akazi kagenze k'uyu munsi none ndumva ahubwo wowe icyo unyakirije ari ukumbwira nabi. Undi nawe ati oya nta birenze ibyo ni ibintu bisanzwe amugado. Umugabo ari bari kumwe niko guhita amubwira ati Alice nusuri kuvugana nani? Alice ati ntesha mutwe. Umugabo bari kumwe ati shuwa ntesha mutwe abantu tusiho na phone number. Alice ati tudapfa ubusa ako kanya bibagiwe gukupa ahubwo ibyo bintu byose bavugaga. Felix yarabyumvaga
Felix niko guhita turekarare aravuga ati ese Jesus why kubera icyo ari ngiye waremewe kubabara anyway ese basi ndi umugabo mubi ku buryo buri umwe wese ari ngiye aba agomba kubabaza ati alo wenda sinzi umunyamahirwe ndabizi ariko byakabaye byiza umpaye amahoro nanjye undi nawe ati ntabwo biba byoroshye Alice yakomeje kuvuga cyane ari kuvugana n'uwo mugabo ntiyamenya ko Felix ari gukomeza kubumva akomeza amubwira ati behepe no ndi umuntu uri kunesha umutwe niwe ntabwo biba byoroshye nyine bafite abatesha mutwe benshi ukora ujya umpamagara ukanisha umutwe ukambuza kwirira ukambuza amahoro n'uyu rero ni kameze you are like the same muri kimwe pe uwo mugabo ati reka nkubwire nibuze uko nkunda unkunde njyenyine sinshaka mixtures y'abantu birirwa baguhuriraho ngahunga uyu munsi uri kumwe na runaka uyu munsi uri kubana runaka anyway misa kamwe niba unkunda unkunde niba utankunda kandi nabyo ubimbwire Alice ati I love you ibyo byose Felix yari arimo arabikodinga aranyije nta kindi kintu yakoze kujya mu kazi mu gitondo byaramunaniye chance wari umenyera akazi ko mu rugo niko kubyuka aramubaza ati boss uko utagiye mu kazi byagenze gute Felix ati arosti pa mukobwa wanjye nabuze imbaraga zo kujya mu kazi chance ati boss ntabwo ujya ukunda gusiba akazi ariko today sinzi ikintu wabaye anyway wenda nshobora kuba ndi kukwinjira mu buzima kandi bitandebaga ariko bibaye ngombwa wambwira ikintu wabaye kugira ngo nze kumenya ikintu wabaye neza menya ngo ni ibiki bimeze gute Felix ati wose chance nturi bunye tinjejwe chance ati oya boze rega hano tumeze nka famiye anyway ikibazo ufite mba ngomba kukimenya ikibazo mabuja afite mba ngomba kukimenya I hope nuko nguko bigomba kugenda ndumva rero kubimisha n'ubundi si umuti w'ikibazo abwi icyabakize wambwira ukambwira ikibazo ufite nkumva niba hari n'icyo nagufasha naba ndi ugufasha nkagufasha ntaba nari no gufasha kandi cyane nanone simbikore kuko ntago njya nkunda gufosinga umuntu ikintu adashaka Felix ati hagiye nyoko buje yatubwiye ko yagiye chance ati mabuja se mabuja nyine yavuze ko yagiye mu kazi arimo butumwa bw'akazi maybe niko yatubwiye Felix ati mabuja wawe rero ntabwo ari mu butumwa bw'akazi nubisha ari kumwe n'umugabo witwa Jean Rodier muri hoteli ari kumubaza ngo ninde bari kuvugana maybe ntabwo yaribagiwe ko wenda telefone yanjye ikiriho akomeza gushwana nawe cyane Chance ati boss you are lying urimo urambisha kugira ngo ugere kuki Felix ati sombwiye ko avukiye mu kigo cy'imfubyi muri Alferina Chance ati yego Felix ati umuntu wavuyeho muri ubwo buryo sinjye ntekereza kumubeshya no munsi no Chance ati really ndabikunze Felix ati nuko bimeze rero ntabwo Abatsa yose nyoko buje aba yatubwiye ko yagiye mu kazi ntago buri haba yagiye nubwo wowe ubona kuzaniye ibintu byo kurya byiza ama ice cream amashokora ukagira ngo wenda hari nuko wenda bavuye mu kazi ariko mo ati naje no gucecenga muri document ziwe nsanga yahagarikishije urubyaro abishaka abizi neza ko tumaranye umwaka tubyaranye ntacyo na kimwe kubaho tudafite umwana abikora abishaka namubwira ngo tubyara agahita ambwira ngo ubundi arabyara abana bo kumaze iki niko ahita ansubiza ahita ambwira ati ubundi se abana barabuze niko bitekereza ati chance lie now ntacyo na kimwe ufite cyo gukora ndinze ngana gutya nkuko abimbwiye ifite imyaka 50 I don't have any kid bya bindi bakuhungu bakoraga ngo barimo barajya gutera amata ku ruhande sinigeze mbikora njya guhitamo Alice namuhisemo mbona ko ari umugore uzanyubaha umugore uzama agaciro umugore uzama buri kimwe chance ati posipori pe
pole sana kabisa. Nakundi bigomba kugenda. Anyway, pole nyine. Hari giye wenda we bari kubona utamukwiriye cyangwa utari the same type nawe. Agashima rero kubikora kuri iyi. Felix ati ariko yakabimbwiye. Nkabaho mbizi ko ntari type yiwe, nkanabaho mbizi neza ko afite indi type. Anyway, ese nicyo kintu ngomba gukora ku buryo basi wenda yanyumva. Chance ati bose wenda wanganirisha ubuzima bwawe rwose, ariko ntagusaba agakantu kamwe, ihangane ujye mu kazi pe. Ubuse ntusiba abakozi bawe urabizi ukuntu bikundira amafaranga, baraza kukwiba. Felix ati anje ntago chance ntago imusinjya mu kazi. Anyway, niba wumva wowe ushaka kuba wasevinga ibintu byanjye kubuja, genda ujye mu kazi. Genda ujye mu kazi nyine ubwo ngubwo, ube manager uyu munsi, ube managing, umenye kuyibara neza. Njye ntabwo uyu munsi mpari. Chance ati ariko bose wakihanganye. Bose ati oya ntago mpari. Chance ati ariko boys njye nyine ntabwo karakazi kaba nkamenyereye, that is first. Ice nanone ntabwo njye ubuzima bwo gukoresha abantu bameze kuriya sinzi ko nabushobora. Felix ati ngaho rero reka twese tubyoreye twicare twiryamire, kubera ko mbona n'ubundi byatugoye, ubwo nzakoresha. Chance ati oya boys nta mpamvu reka nimwafite yo gusiba. None se hari ubwo Alice ari we mugore wenyine uba muri iki gihugu? Felix ati no ntago ari we wenyine. Chance ati rero reka nkugire inama wenda n'ubwo nkoresha, atari ko kugira umugore agumya gutesha umutwe. Anyway, washaka undi mugore, ntago uri ari we mugore wenyine muri iki gihugu. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ntago utamufite ntabwo ubuzima bwahagarara. Ikintu none uri mukuru, nawe ni mukuru, azi icyo gukora nawe uzi icyo gukora. Tuvana ni mpamvu kwirirwa mwingingana ngo yambabaje ngo byagenze gutya na gutya, nowe uri muri roasting kabisa. Tumva nta mpamvu n'imwe hari. Felix ati akubona uzi ko ari byo. Undi nawe ati nibyo ndetse we ni nabyo cyane. Rero ntupfa nta mpamvu yo kwipanika ngo uvuge ngo umugore ngo aransuzugura, wenda gusuzugura kubera ko abona ko nawe umwubaha cyane. Wowe byoroshye, wumve ko ari ibintu byoroshye. Nugira amahirwe uzabona undi mugore nutanamubona kandi. Nutanamubona kandi ubwo bizaba ari uko. Felix ati none se waretse no gutuza pasikara akazi nkora ukaba umukozi wanjye wo mwari ba kampani itunganya amabuye y'agaciro, ko ari byo byaba byiza? Chance ati niba uzajya umemba se. Njyewe naje mu mujyi nje gushaka amafaranga, ibindi rero bisitese mpamvu ushaka kunzanaho. Ibintu byo gukorera ubuntu ntabwo byavamo. Felix ati nzaguhemba ni ukuri. Ubwo urumva naguhereza akazi katazaguhemba? Chance ati it's okay, nta kibazo, niba uzampemba nta kibazo, ako kazi uze kukama kandi I hope ko nzagakora neza. Felix ati wow, that is my girl, ndagukunda cyane mukobwa wanjye. Chance ati nanjye ndagukunda cyane bosi. Nukuri kandi don't panic things, ntabwo uri we mugore wenyine ubaho. Anyway, nyine yatakaje umwanya wawe, waramukunze cyane, umuhereza icyizere ubuzima bwawe, ariko mu gihe bidakunze ugomba gukomeza ubuzima. Ubuzima ntabwo bugarukira ku muntu. Felix yagiye atekereza amagambo Chance yamubwiye, yahise yihangana ajya mu kazi. Agenda yatekereza ari mu modoka, akagiye kuko yamubwiraga ati boss no don't panic things, ura ntagari umugore wanyuma wenyine, nubwo ari bucura mu bakobwa. Felix akigera mu kazi niko guhita avuga ati that girl is wise. Ese why not, wa mugani wo kugira nirirwe ni rukanya inyuma y'umugore utankunda, why not ntashaka undi? Akongera ati se ahubwo undi mugore nzabona uzankunda ni uwuhe? Uzita ku kazi kanjye, utazajya umbeshya nk'uko kirya kimbeshya. Ati birikumpangayikisha cyane kubona umugore ntamuburire. Icya mbere ntabwo ari uko nabuze amafaranga, that is first. Amafaranga arahari, ubutunzi bwose burahari, ubundi si ubwo antamuburira akajya kuryamana n'abandi bagabo yabuze iki? Nzi mutima, ariko ni wa mutima w'uburaya.
yagiye mu kazi arakora atashye ku mugoroba asanga Alice yatashye. Alice ati bebe nari ngukumbuye. Felix ati still nawe muyo bebe no. Alice ati sweetheart nukuri I gonna miss you. Numvaga nagukumbuye, I was missing you so much. Felix ati akurika nizere ko wenda uri kwakitinga muri filime maybe wibagiwe role yawe ukabuje kuwuhiniraho. Umugore ati oya ndagukunda nuko kandi I love you so much. Felix ati ok nanjye ndagukunda urabizi ndagukunda cyane ndagukunda birenze uko ubitekereza. Ati akazi se kagenze gute? Undi nawe ati akazi kagenze neza nari meze neza wamamagaraga ndi mu kazi kenshi ubu rero ndatashye. We can enjoy weekend tushobora twajya out tugasohoka tukajyana na Chance. Nabonye Chance umukunda cyane maybe ni umwana mwiza. Felix ati Chance ni umwana mwiza birenze uko uri kubitekereza right now ndabizi ariko she's a good girl afite ibitekerezo bizima. Ese wari uzi ko Chance ari umwana w'imfubyi? Alice ati yes of course njye nari mbizi. Nose urumva nabiyoberwa gute reka. She's my closer friend tujya tuganira nubwo njya mufanisha ariko mbona ntako ndi kuntu nabigenza. Felix ati ok ndumva ubikora unabizi. Ese muri make umuvunisha ubizi neza kuri kumuvunisha ariko ukavuga ati ntako ndi kuntu nabigenza. Umugore ati sinjye ndi aho ngaho mubeshye mbona ntako ndi kuntu nabigenza pe. None se ntabwo navunika njyenyine icyo ni icya mbere icyo nanone ntabwo nakora ibi imirimo yose njyenyine ubwo rero se wumva nabigenza gute? Felix ati sometime nyine biba ari ngombwa akaruko ngo kubigenze ntabwo nanjye ngo bremenze cyane anyway biba ari ngombwa. Umukobwa ati oho mwese sheri kutari happy uyu munsi byagenze gute? Felix ati ndumva naniwe cyane reka njye kuryama. Yarebaga Alice agahita yibuka record yafashe agahita avuga ati wow this is amazing. Ese ni uku nguko abantu bateye ni uku umuntu aza ariko kwigiraho umuntu mwiza kandi hanze byaracitse. Ati ndumva bitoroshye kabisa. Niko guhita avuga ati ariko mana why ubundi ibi ngibi byose ku kiba biri kumbaho ngiye munyamwaku biba bimeze gute? Ubundi nakoze iki kiri gutuma abantu bose banyanga bigeze ahangaha? Yagiye mu mutima wari uko nguko ari gutekereza. Umugore nawe ntabyo yari yitayeho niko kugenda akabwira Chance ati ese kutatunganyije ibyo kurya ku meza. Chance ati akusema buje wowe wagiye he? Ni ngombwa ngo ujye ntunganya ibyo kurya ndetse no kubibingingira nge nabonye mutabiriye ati nimbisubiza mu nzu. Nyirabuje ati ariko uri n'umusazi wabisubizaga mu nzu se ni we wari wabitetse ntari bimeze bite? Chance ati ako singenda umukobwa wo guteka ibyo kurya abantu mwese mukanga kubirya muri mu matiku yanyu anyway nabonaga mutabishaka rero nabisubije mu isafuriya sinzi niba uri bubirye biri mu isafuriya icyo nanone simbizi. Alice ati none se ko nashakaga kuganira nawe. Chance ati ndahari ariko mbwira. Alice ati none se naragiye bose wowe nta kintu na kimwe yakubwiraga? Chance ati kigendanye n'icyo nyine mbaza neza kugira nze kugusubiza neza nanjye nze kugusubiza ibintu bitandukanye n'ibyo uri kumbaza. Alice ati nyine kigendanye nanjye uko nitwara hano adahari ese mubwiye ko basi njya nzana abagabo hano? Chance ati ibyo nta n'umwanya nari bubibonere ese kubaza na kari uburenganzira bwawe gusa nawe biriya bintu uri gukora ntabwo ari byiza ese yuza kubona kudashoboye gushaka ukigumira iwanyu si byari bube byiza rata? Kuko imyaka ufite pe irabikwemerera rero sinzi impamvu wipanitse cyane ukajya gushaka warangiza n'umugabo ushakanye nawe n'umukundi kandi wagukunda. Alice ati nanjye ntabwo nzi ukuntu byagenze byanjemo kuriya gusa ntabwo nari nzi ko iriya mico izamfata nyine bigeze kuri ya level. Chance ati rero you have to change even if you don't change
ese wari udi wari centrio alice ati ndakumva nuko ngomba guhinduka alice yasize asizanyije chance kagomba guhinduka mu gitondo kera kabaye Felix yabyutse ajya mu kazi nubwo yigeze afata icyayi cya mu gitondo cyangwa breakfast no yarabyutse mu gitondo kari kari yaritunganya umugore ati pepe reka nguterere ipasi Felix ati reka mbyimenyereze kuko mbizi neza kuvuga ahangaho ndashobora kuzongera ukajya mu kazi Alice ati akuse ku buryo nta nakwitaho ati nyine mu gihe ndi muri off ngomba kuzajya nguha keya nkakwitaho nk'umugabo wanjye nkagukorera buri kimwe cyose ushaka Felix ati anyway ntabwo nyine uwo mwanya mufite reka nigire mu kazi nk'uko Felix yabivugaga ako kanya Alice umugabo yahise amuhamaga amubwira ati akazi keza ndetse yewe nari ngufitiye ikindi ikiraga we baramucuruzaga bakamuheza amadolari Alice ati ni ikiraga kimeze gute uwo mugabo ati ndaza kukikubwira Felix ati sinumva sibonye akandi kazi ati rero urugendo rwiza kandi mani kurinde undi nawe ati ok ndumva bitoroshye nyine ndumva ntazi ukuntu bimeze Felix yari atangiye kujya yumva ko umugore we batagikwiranye pe ahubwo uko bwagendaga bucya n'uko bwiraga niko mu mutima we harushagamo kuzamo chance wari umukozi we wo mu rugo akagenda atekereza amagambo chance yamubwiye akagenda atekereza kuri chance gusa umugore we yaragiye nabwo amara y'icyumweru ku munsi wa kabiri Felix nibwo yatashe yanyweye inzoga kuko yumvaga stress zimaze kumubana myinshi wo kugira atahajya mu cyumba cy'umugore we yatashe ajya mu cyumba cy'umukozi cyane ko ari nacyo cyumba yatekerezaga cyane akigiramo chance ati boss wayobye dore icyumba cyawe ni kiriya undi nawe ati oya sha ndagukunda cyane rega wije unyihunza of ngomba kuzajya nguha keya nkakwitaho nk'umugabo wanjye nkagukorera buri kimwe cyose ushaka Felix ati anyway ntabwo nyine uwo mwanya mufite reka nigire mu kazi nk'uko Felix yabivugaga ako kanya Alice umugabo yahise amuhamaga amubwira ati akazi keza ndetse yewe nari ngufitiye ikindi ikiraga we baramucuruzaga bakamuheza amadolari Alice ati ni ikiraga kimeze gute uwo mugabo ati ndaza kukikubwira Felix ati sinumva sibonye akandi kazi ati rero urugendo rwiza kandi mani kurinde undi nawe ati ok ndumva bitoroshye nyine ndumva ntazi ukuntu bimeze Felix yari atangiye kujya yumva ko umugore we batagikwiranye pe ahubwo uko bwagendaga bucya n'uko bwiraga niko mu mutima we harushagamo kuzamo chance wari umukozi we wo mu rugo akagenda atekereza amagambo chance yamubwiye akagenda atekereza kuri chance gusa umugore we yaragiye nabwo amara y'icyumweru ku munsi wa kabiri Felix nibwo yatashe yanyweye inzoga kuko yumvaga stress zimaze kumubana myinshi wo kugira atahajya mu cyumba cy'umugore we yatashe ajya mu cyumba cy'umukozi cyane ko ari nacyo cyumba yatekerezaga cyane akigiramo chance ati boss wayobye dore icyumba cyawe ni kiriya undi nawe ati oya sha ndagukunda cyane rega wije unyihunza chance ati boss wayobye umugabo ati oya ndagukunda ariko se kuri kunyiyaga chance ati uyu mugabo si umusazi byarangiye Felix afashe chance ku ngufu chance yabyutse yarakaye ari kuvuga ko agomba kujya kumurega Felix ati chance I'm sorry byose ntabwo nabikoze kubera ko byari gahunda yanjye ahubwo bya bintu byo gukunda umuntu ntubimubwire that reaction forces zatumye nyine nkura amahano gusa I'm sorry ntabwo bizongera chance ati boss n'undi munsi ntuzongere kumenyera anyway nge ntabwo ndi umuntu umenyererwa na buri umwe wese ubu se kuba waje kuri utanambye ubumva ubuzima bwanjye utari kubushyira mu kaga sinzi ngo uriya mugore wawe yajya yirirwa mu bagabo bameze gute wasanga waneye bya sida imitezi ibiki n'ibiki Felix ati humura kuva yatangira kujya mu ngeso z'uburayo ntabwo ndongera kuryamana nawe kandi ndabizi neza ko nirinda bihagije ubwo rero ntabwo uri muri risk yo kuba wakandura chance ati nubwo naba ntayirimo ariko nta burenganzira na buto ufite bwo kuza ukanyinjirira kuriya mu cyumba ndaramati njye ubunana kurega
Felix ati oya mbabarira ntundege basi wenda akuna change ndabizi bizahinduka kandi kinyana none ibintu byose bigomba kuzagenda neza. Chance ati ngaho nta kibazo. Nyirabuja hashize icyumweru yaraje akigira mu rugo niko kubwira umugabo ati ese bebe ukonza buri gihe nkasanga urarakaye ntabwo kinshaka. Umugabo ati icyaba kiza ni uko wagenda kuko me and you sigiye mbona nazi ibyari byo. Umugore ati ngenda njya he. Umugabo ati nkubwisha ukuri ko bibaye byiza ari uko wagenda kuko anyway nta mwanya mfite. Alisa ati ndumva waramburiye umwanya koko ubundi se wawumbonera nanjye se ndubonerwa umwanya. Felix ati ariko ayo magambo uri kuvuga wayasubiramo. Alisa ati anyway ubwo nyine tugiye kujya tubana gutya uryama mu cyumba cyawe cyangwa turyama mu cyumba kimwe ariko nawe wegera undi. Felix ati it can be better kuko njye sinshaka kuzandura ibirwara bigukurutseho kina none sinshaka kuza no I have to be a boy ngomba kuba umugabo wiyubaha umugabo uha agaciro ubuzima bwanjye sinshaka kuzandura biriya birwara ufite kuko ndabizi neza ko byange bikunda biriya birwara urabifite. Alisa ati ndumva ubwo wanenye yese none akura uburaya bweruye. Umusimu ubwo byari mu gitondo nibwahuraga na Alice na Chance yambuye gusa Chance arimo araruka. Chance ari kuvuga ati tuba ndumvise se menyeshe tuba dupfa ameze nabi cyane mabusha ayo mavuta buri sizoni bwoko byarimo arantukira niwe ntabwo nshaka ibi buryo kurya muri guteka. Alice ati wow I got you are pregnant. Chance ati ntabwo ndi pregnant ariko ndarwaye ndimo ndumva bisa nkaho ari malariya. Alice ati ntabwo wambeshya ndi umuntu mukuru. Uri pregnant Chance we ahubwo ikibazo gisigaye ni icyo ngo iyo nda ni iyande ninde waguteye inda utubungiye guhita nkwirukana. Chance ati nose uranyirukana utaranampima icyo nzu cya mulati pregnant. Alice ati kanze njye kuzana testament. Chance ati ubuse koko nsanze ntwite nabigenza gute ubuse ntakitwara gute. Umugore yaraje amupima kuko asanga aratwite niko guhita afata utwenda twe twose ajugunyanza aravuga ati nta bagore babiri mu nzima umuntu waguteye andagenda umubwire mu bane nta byanga ubwo nyine wirwarize ntabwo wagira kuba uri imfubyi ngo ugire no kwiyandarika. Chance ati mabuja ni trust warning atist wendarika nkora amezi abiri nzabo ntibizarira umwana wanjye. Alisa ati ubundi si ibihumbi 40 naguhereza amezi abiri byakumarira iki. Undi nawe ati nta kibazo nyine wenda mbese hari uwanga ijana rijya murindi byagira icyo amarira. Ako kanya Alisa ati nta mbabazi na nkinguhaye. Felix yahise ava mu kazi mu modoka yirukanka cyane niko gusanga imyenda ya Chance iri hanze agahita abaza Alisa ati hanyuma iyi myenda ko iri hano hanze yabaye amatorosho. Alisa ati uyu mukobwa w'inkunguzi ntawunyishaka hano. Umugabo ati kandi si umwana w'umukobwa yakoze iki. Undi nawe ati uyu mwana w'umukobwa yakoze iki siko numva kumuburanira. Ati wakibaza neza kufize isaha kuva n'uyu munota uyu mwana w'umukobwa atwite. Felix ati gutwita se ni ikibazo ameze nkawe wanze kubyara. Ati njye ndumva nta kibazo kirimo pe ahubwo Chance uri umwana mwiza pe wemeye kubyara. Alisa ati ako kuko numva ntazi ibintu murimo wundi murimo bike. Felix ati nta kintu na kimwe kirenze turi kuvuga wowe ntiwanze kubyara. Alisa ati inde wanze kubyara njyewe cyangwa n'undi uri kuvuga. Felix ati navugaga wowe hari undi uhetse. Alisa ati nizere ko atari njyewe. Felix ati wow mese uyu mwana w'umukobwa uri kumwirukanira iki reka nongere mbikubaze ku nshuro ya kabiri kubera ko atwite. Alisa ati njye ntabwo nashobora kubana n'undi mugore mu nzu. Ntabwo ashobora umugabo ati ntabwo ashobora kubana n'umugore mu nzu kubera iki se. Ati Chance wagenda ufata igikapu cyawe nako biragenda ubishyire mu myanda tuye ninjye kukugurira imyenda umukobwa mwiza. Alisa ati ako hagati aho ngaho wowe na Chance sinzi amabanga mufitanye
Chance ati mabuja ntabangana rito dufitanye tutakubwira inewe nari ndyamye umugabo akwiye gutaha yasinze yaranakubuze biba ngombwa akahitira mu cyumba cyanjye ubwo rero utagira icyo tutajyanywe n'ikindi impamvu agiye kungurira imyenda y'umwana ni uko abizi neza cyangwa imyenda isanzwe ni uko abizi neza ko umwana ntwita ari uwe ikintu nanone sinzi impamvu wowe udashaka kubyara Alice ati njye ntabwo nakonsa amabere yanjye agwe Felix ati yegurata ntabwo wakonsa hanyuma se Jean Rodier ni uwahehe mukobwa mwiza Alice ati Jean Rodier wahehe Felix ati ndaje nkohereza rekodi mu kanya uze kwihangana uyumve kandi soze neza yese mweze ya rekodi yari yamufashe umugore ati none ndazibambwa nzerekirana yuko ibyanjye byose byashobotse ubu rubanda bose bagiye kunyuta abantu bose bagiye kumenya mana yanjye ubu koko ndabigenza gute Felix yaragiye mu isoko agurira chance imyenda ndetse agura shoppingira n'umwana Felix yatashye ari kubaza umugore we ati utu mwana guhaye wabubonye umugore ati pepe nabubonye none se wagiye wambikore hirya Mugabo ati iyo niyo mpamvu se udashobora kubana n'undi mugore mu nzu ati ubu starting from now you are not my wife ugomba kwita ku mugore wanjye uyu nguyu ntwite ikindi nanone ujye wikunguza uko ubishaka ubugenzi uko ubishaka anyway ntabwo ibyo ngibyo mbishaka nta nubwo mbyitayeho igihe uzumvira ushaka kugenda feel free ujye ugenda igihe uzumvira ushaka kugaruka ujye ugaruka nta kibazo njye ikintu nshaka ni kimwe ni peace of mind umugore we ati niba ari amahoro yo mu mutima yo nzayaguha ariko at least wenda ntunyirukane nk'umugore cyangwa wenda uvuge ngo narakunaniye Felix ati kunanira byo ni ibintu bisanzwe kuko wananiye kera anyway we ikintu ndi kukwifuriza ni amahirwe masa mu mirimo yose ukora ya buri munsi your activity how you do ubuzima bwawe bwa buri munsi nyine ndimo ndakwifuriza success nta kindi kintu nakubwira that is ume uwo ni we njyewe ntabwo njya nkunda guhinduka ukobwa ati ok ubwo ngo ari wowe nta kibazo ndabyemeye kandi mbese ukomeye imbabazi ukaba wongeye kongera umugore wawe no kuri umwana wa Alice umwana wa Chance tuzamurera pe Felix ati uzamurera wowe nande Alice ati njyewe nawe Sheri ni ukuri a promise yuko ngiye guhinduka kandi nyine uzabibona ngiye guhinduka ngiye kuba umwana mwiza nyine uzabibona ndi nawe ati uzahinduke nahari ibyo ntibikureba wahinduka utahinduka ibyo ntibikureba umugore wati ese bebe kwagira ngo ntabwo ukinkunda Felix ati ubusumva kuko wikwiriye urukundo ukurikije na rekodi naguhaye urumva ukwiriye urukundo turuhereze undi ese turujugunye tubigenze gute umugore ati ni ukuri mbabarira anyway ndabizi ndi umunyamafuti I did many mistake gusa icyaba cyiza nasabaga imbabazi Felix ati wasabaga imbabazi rata sweetheart kandi usabye imbabazi arazihabwa nakubabariye pe gusa mu nyuma yo kukubabarira kwawe ntabwo bikwemerera ko waba umugore wanjye nta burenganzira na buto uhabwa pe bwo kongera kwitwa umugore wanjye nawe se umugore twashakanye ugahagarika urubyaro umvaga ko tuzabaho tutabyara Alice ati ndakwinginze mbabarira pe abege se basi mpfukame Felix ati none nta mpamvu yo kubanza ugapfukama ngira ngo ibintu byose watekereje wabikoze neza ubu rero stay now nta n'umwana wawe nkikeneye icyo nashakaga n'umwana nzandika imitungo yanjye yose kuko kwikwandika wo ndabona n'abangwaye uburyo bwiza bwo kwiyinjiza mu bagabo anyway uwo mwana wanjye yabonetse kandi ntabwo nshobora kwita ku mwana nyina ariko ayeho nabi ati birumvikana nyine before yuko umwana abaho neza nyina bagomba kuba bayeho neza nawe ati ubu sizingi zituvugana ndumva na changes the direction umugore wanjye nyawe wemewe ni chance Alice aturikararira avuga ati sweetheart ndakwinginze mbabarira a big just once Felix ati no ntabwo byakunda
Arisa ati bebe please forgive me nusugiye kunyirukana. Flex ati ntago nkwirukana. Icyo nkubwiye ni kimwe, ujye mu cyumba Chance yararagamo then Chance muhindurane. Mukobwa ati bebe ntago ibyo byanabishobora. Ntabwo nabishobora, ahubwo reka dukore divorce dutandukane, ndumva aricyo kiri buze kuba cyiza. Umugabo ati it's okay, reka dutandukane ntaribe. Baragabanye, bagabanya bicya bari bafite baratandukana. Ndetse yewe Chance ubu ngubu we na Flex bimereye neza, bari mu rukundo. Umugore akimara gutandukana n'umugabo yafashe amafaranga akagererwa ari kuyanywamo inzoga. Alice yabaye umusanzi ku rwego rukomeye cyane, kugeza aho we yirirwaga mu kabari miliyoni 80 zose yari yagabanye n'umugabo we, zose yazimariye mu kabari. Umunsi umwe nibwo Diadoni yamuhamagara amubwira ati Alice bite? Alice ati shana wari waranyanze. Diadoni ati nakwanze se gute? Alice ati rwose urari ubwo nkumbuye. Diadoni ati kugukumbura byo ntabwo byabura anyway, ariko mbura ukuntu tuvuga nambura nambura yawe nomero yawe iragoye. Alice ati nomero yanjye narayihindura ubwo sinzi umuntu ukumbereye nomero. Diadoni ati ntabwo baburari kuri marine y'umujyi. Alice ati aha ubuzwe ni iki se sha? Tugende se none. Diadoni ati tujye hese. Alice ati ndetse yongeye nawe duhuye dusanzwe tujya he? Hari ubwo tujya guhinga mu murima, hari ubwo tujya kubagara. Rero ndumva wakavuze tukajya ahantu tugomba kuba turi right now, ibintu bisitresi ufite ukazabizana nyuma. Diadoni ati uyu munsi nambaraga mfite pe, ihangane basi wenda gusigire nk'ibihumbi 10 ibindi tuzabikora nyuma. Alice ati uraza kuba ukoze. Yaragera kubitwa ku rwego rukomeye cyane, handi no kubona amafaranga ijana byamukoraga. Umunsi umwe nibwo Chance yari kuva mu kazi, hamagara umushiti we witaga Dalilene ati Dalilene umeze uteze? Dalilene ati meze neza mugudu alifanye ndashima Imana. Chance ati tisha nwenda ntabwo nakubwiye ko nashatse. Ati ariko umuntu arashatse. Dalilene ati washatse uteze? Ese byagenze gute? Rusa ati sha ibyanjye ni inkuru ndende, tugupanga ubukwe bwo mu murenge n'ubwo mu rusengero, ndabizi neza kuzanyambarira. Dalilene ati wow finali nzabikora. Flex nawe aho yari ari kuvuga ati wa mwana we byange bikundi naragutsindiye. Ikintu nanone nta n'undi muntu tugomba kujya dusangira, uri uwanjye njyenyine. Nasanze waritwararitse bihagije, ntawuhuriye na irambashi yanjye ya mbere. Ati ariko mana usubiriza igihe, urahembura pe. Chance nawe ati uzame kubaha uyu mugabo. Barakomeje barakundana ndetse yewe bakora ubukwe mu rusengero. Ibyirori bigenda neza, barishima, baranezerwa. Umugabo niko guhita amubwira ati anyway ndagukunda cyane. Chance nawe ati nanjye ndagukunda cyane. Bari mu birori aho ngaho bagiye kubona, babona umugore wa mbere araje ati noneho nimwe naratinze kubagendera. Undi nawe ati ntabwo wari waratinze ahubwo byose burya ngo bajya baca umugani ngo ubwiza bw'umukobwa bumugeza ubwami, ngo ariko imyitwarire imenya n'igikene igihe azamarayo. Imyitwarire yawe yagennye ko igihe wari ufite kumara mu rugo rwanjye cyari kiriya. Anyway ndumva nta kosa na rimwe mfite. Rero ubwiza bwawe bwakugejeje mu mutima wanjye, ariko imyitwarire yawe niyo yagennye ko wagombaga kubana nanjye umwaka umwe ubundi bikarangira. Undi nawe ati sha ndabikoye pe, ubuse kuko ndaza gukora icyo? Ndakora iki koko ko numva bigoye? Ubuzima butangiye kunshanga. Flex ati ihangane buze kugucanga, ahubwo reka nigire mu bukwe, ndumva uri muranteza, sinzi ibintu urimo. Reka nigire mu bukwe.
umukobwa ati nusubuko kuransize. Felix ati ndagumana nawe turi kumarana iki? Umugore wanjye ari hariya mu bukwe, niwe muntu tugomba kuba turi kumwe uyu munsi wose. Turava mu rusengero tujya mu nuko turava mu murenge tujya mu rusengero. Ndumva rero kugumana nawe ari ukunesha umutwe cyangwa kwirirwa unganyira, kandi nta mutima wo kugufashanya ifite pe. Umbabarire, I'm sorry. Umutima wo kugwawo ntawe, nta nubwo nawubona, nta n'uwo neze gushakisha, kuko warambabaje bihagije. Soro, ndumva nta kindi kintu gikurikiyeho usibye ko wandika nkegera mu bukwe, nkituriza, nkabaho neza nyine, nkabaho nifitiye amahoro. Umugore ati ko ntabwo amahoro yawe nayakubujije. Felix ati nese kuki udashaka kunjya mu bukwe? Niba amahoro yanjye utayambujije, why are you denying? Alice ati riga bibi, nanjye ndagukunda. Felix ati urwo wankunze nararubonye, gusa musori wenda ubushuti bwanjye n'ubwawe ntabwo biri guhura, njye nawe ntabwo biri guhura pe muri iyi minsi, sinzi impamvu ariko anyway warakoze kunkunda. Niba ari kuri ukunda, Imana izakomera umugisha. Undi nawe niko kubona abantu baje bambaye neza, kuko umugabo yari afite ubukwe. Uhoze ari umugabo yari afite ubukwe. Alice yaragiye arasara aravuga ati wa mugani koko, ubwiza bw'umukobwa bumugeze imbwame, ako imyitwarire ye nijye n'icyazamarayo. Yose amugira Jean Dodie ngo arebe ko Pasi yamugira umugore. Jean Dodie ati anyway mfite wedding ceremony kutaje se ahubwo uyu munsi karibwo ndareba ujya mu murenge. Alice ati naho ufite wedding ceremony cyangwa ndimo ndarota? Jean Rodi ati yes of course, mfite umukobwa twakundanye kuva kera, rero twe turi gupanga ibintu byo kubana, twaranabipanze birarangira. Ubu ngubu uyu munsi nibwo yari buze tukajya kwiyereka ababyeyi, tukajya mu murenge, bikarangira twebwe ibyacu birihuta. Alice ati ubuse ndazibambwa nzerekerana hehe koko? Ubuse ndakora iki? Ubuse none se basi mwandangiye akazi? Chance ati yewe, akazi muri kampani yacu rero kamaze gushiramo, ubuse urabasha kujya ukubura? Mukobwa ati ndabigerageza nubwo ntigeze mbikora, ariko I will try my level best. Rego ubuzima kubamo nta kazi umuntu afite buba bugoye. Chance ati rero ubu ngubu urabona ndakuriwe, ndaza kukubariza bose. Nguko Alice wakundanaga n'umugabo, umukozi wo mu rugo yamumutwaye pe. Akajya yicara akavuga ati wowe untwariye umugabo, ntabwo bishoboka, impossible case. Ubuse we narebaga he? Uriya muhungu ko ari umuhungu ufite umutima mwiza, umuhungu ukunda abantu, ubu koko umutwaye ndeba? Undi nawe ati nzakora ibishoboka byose uyu muhungu tugumane, nta kintu na kimwe ntekereza cyazantandukanya nawe, even if byaba ari ubutunzi nibumara gushira nzakomeza mbane nawe, kuko njye nanzi ko agiye kunsambanya akanjugunya aho ngaho, gusa ariko ubwo yemeye kwita ku mwana wanjye anyway nta cyiza kiruta icyo ngicyo, ngomba kwihangana nkazabana nawe whether possible or not. Icyo nicyo kintu ngomba gukora kuruta buri kimwe cyose. Nguko uko Shansi na yari ari gupanga akagomba kugumana n'uwahoze ari Shiri wa Alice, kandi bakabana igihe kinini. Alice nawe ati basoze kumumbariza. Shansi ati ndaza kumubaza n'ukuri kandi ndaza kubyibuka. Shansi ni kugwitabaza wari nyirabuja ati si basuwa n'ibyurya? Alice ati ubu si byurya nabikora? Atari ko nawe ntugashinyagure. Chance ati yo shapole, wari se nkaguhereza nk'ibiro 10 by'umuceri ukagenda akaba ari iby'ubutetsi wo muri iyi minsi? Umukobwa ati waba ukoze cyane. Alice inzorere yaramwishe ibyo ndihaga byo kumena ibyo kurya, kuko ari umugore wo mu bakire, byari byaramuvuyemo. Chance niko kumuhereza ibiro 10 by'umuceri, yamuhereza ibindi biro 10 by'akawunga, ndetse wamukora sitoke yo mu nzu. Akigera mu rugo niko kubwira umugabo ati Shiri rero Alice yari ari kugira ngo umuhereze akazi muri kampani yacu. Undi nawe ati oya ntabwo byakunda, amafaranga yose yari ayariye,
twagabanya miliyoni 80 subyibuka kuko twagurishije ibintu bya miliyoni 160 tugabana miliyoni 80 atwara 80 nanjye ntwara 80 size ingizi miliyoni 80 zanjye umaze kuzibyaza mu izindi 80 ariko we ari yicariye amafaranga yaragiye arayarya niko bambwiye ubwo rero numvaga wenda afite n'akazi Chance ati rega sheri ibyo wibigendera reka tumuha akazi Felix ati ako ko numva umugiriye umuzi urwanga kwanga buriya Chance ati ibyo ntabwo mbyitayo ngiye ku muntu yanyanga cyangwa atananyanga ibyo ntibimureba icyo niteyeho ni ubuzima bwiwe Felix ati ayurede uri witeguye guhangana nawe Chance ati nta kibazo ngiye uzamurekere nzahangana nawe kandi ndetse yo bizaba biri na seri undi nawe ati okay nta kibazo ngaho rero umubwire ajye kubura ari amapave ari imbere ya ofisi yawe urebe ko hasa neza Chance ati merci beaucoup cheri yesu yongera amagira mushuti witwa Darlene ati Darlene urakoze cyane kuza mu bukwe bwacu gusa none mfite ihurizo sinakubwiye ukuntu byagenze kugira ngo ngendure mushiri wanjye duhura ati sha ubu tuvugana umugore we yagarutse Darlene ati you have to be strong ugomba gukora cyane Chance ati igu ngomba gukora cyane mu gitondo Chance yahamagaye Alice ati noneho wajya mu kazi navuganye na Sheri kandi yabyemeye Alice ati ni ukuri Chance urakoze cyane nkuye kure numvaga ngiye nko gusara kubera kubura akazi Chance ati anyway nta kibazo Alice yagiye ajya mu kazi abantu bose bamubonaga ari gukubura baromirwaga kuko yari umwe mu bana b'abakire pe ariko imico yari afite mibi ntabwo amwemeraga gusubira iwabo abantu bamubonye ari gukubura amapave noneho imbere y'umuryango uwahushiri wakorera birabatungura cyane no kwibaza ati uyu mukobwa se yashwanye na fiance we abandi ati igihe bashwanye ndetse we kera mukobwa yarakomeje ubuzima buramutonda igihe kimwe nibwo Felix yaravuye mu kazi bahura arimara kubura ya mapave Felix ati akazi keza ndi nawe ati murakoze cyane Imana ibampere umugisha kuma akazi byari bigoye ariko ndabizi ko ngomba kugakora neza Felix ati okay nta kibazo ngiye ibyo ngibyo nta kibazo bintwaye ubwo ikibazo ni wowe radio gukora akazi Alice ati akazi ko ngomba kugakora ako kanya Chance nawe yesaza ati ko mwatinze se muri mu biki Alice yasasuka mari arababwira ati mumbabarire ndabahimukepe nakoze byinshi biba ariko ubu ndi kwicuza Felix ati twara kubabariye n'ukuri imbabazi zihere ku buntu kandi usaba imbabazi abagomba